Reka nongere mbaye ikaze hano kuri Safu Cinema, mbibutsa no gukora subscribe niba utarayikora, ndetse nawe tugiye kubana ari ubwa mbere nkuhaye ikaze. Njye ndi Safu Obi. Like, share na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero. Basore, ese koko bibaho ko wa mukobwa ufata nka sister cyangwa inshuti yawe? Bese ukamukorera buri kantu kose kuko ari nka mushiki wawe yakisanga ari kugukunda akanagufuhira. Ese ubyisanzemo bigenza gute? Reka twimbire uko byagendekeye umusore wacu Christian ubwo yisangaga muri situation mu rukundo rwe. Ntabatindiye rero, dutangiranye n'umugabo yinjirana n'umukobwa mu nzu. Nuko umusore ati, ikaze mu rugo rushya rwawe Sheri. Buri kimwe urakenera ni icyawe, unitegura kuba umugore wanjye. Kuko urabizi ni vuba ahangaho ubukwe buregereje. Nuko umukobwa ati, murakoze cyane mugabo nkunda. Ubu ni nkaho nabaye umugore wawe maze nta gisigaye. Ubwo bahise bahoberana cyane bishimye. Nuko uyu musore nawe Christian ati, Mary, ngwino hano we na Ange ndi kubashaka. Ubwo abo yarahamagaye ari abakobwa babaga muri urwo rugo bakora akazi ko mu rugo. Nuko bose bahita bazira icyarimwe bihuta cyane ati, hayi, murakaza neza mu rugo iwacu. Ubwo Christian yahise abwira Sheri ati, nyine be, aba nibo bamfasha akazi ka hano mu rugo, ubizere nta kibazo cyabo. Ubwo kamaneke kari karimo kaba karidumbukije kati, oh Christian, nari nagukumbuye cyane watinze kuza. Christian ati, nanjye nari nabakumbuye cyane inshuti zanjye. Maze Mary nyamunini ati, oh ariko boss, ntabwo wigeze utubwira kuri inshuti yawe muri kumwe. Ubwo Christian yahise avuga ati, oh nyine uyu yitwa Fanny, niwe ugiye kuba umugore wanjye vuba aha, ejo bundi niwe muzajya mufashanya hano mu rugo. Nuko kanje maneke kahise gahinduranya agasura cyane, maze nyamunini ati, oh congratulations Fanny, njye nitwa Mary, nkora hano, icyo uzakenera cyose ujye umbwira nzajya nyigufasha. Ubwo Fanny bari bazanye mu rugo rushya ati, thanks Mary, ndakwishimiye ni ukuri. Mary arongera ati, nyine n'uyu ngwi muri kubona ahangaha nawe. Ubwo maneke ahita amuca mu ijambo ati, nanjye nitwa Ange, ubu uyu munsi ntungutse inshuti nshyashya. Kuva uyu munsi nukuri ujye mfata nk'umuvandimwe wawe cyangwa nk'amuramukazi wawe, kuko njye ndi nka sister wa Christian, kuko nawe urabibona cyane. Nuko Christian ati, oh nyine Sheri, izi nizo nshuti tubana hano mu rugo, rero ngaho ngwino tugutembereza inzu yose be, sibyo? Ubwo baragiye bagiye kumwereka inzu yose, maze Ange n'umujinya mwinshi asigara yumva umutima ugiye kumuturikana kubera gufuhira Christian. Ubwo bwarakiye mu gitondo, Fana akubitana na Ange ku muryango w'icyumba cyabo. Nuko Fana ati, morning Ange, kuje hano mu gitondo se, wadushakaga? Nuko Ange ati, nyine nk'ibisanzwe, nari nzaniye Christian ka juice. Ntabwo wowe yabikubwiye ko akunda kunywa ka juice ka orange mu gitondo? Nuko Fana ati, oh Christian rero yazindutse mu gitondo, hari ibyo yagiye kwitaho mu kazi, ahubwo kame nk'inywere turaza kumukorera iyindi. Ubwo Ange n'akajinyori kenshi ati, ngaho none se muko, ntabwo nzi icyo Christian yakubonyemo kugira ngo mube mugiye gukora ubukwe? Umukobwa nkawe mugufi utazi no guteka, aha. Nuko Fana ati, nyine none se siyo mpamvu uri hano kugira ngo icyo ntashoboye gikore? Nicyo hemberwa ariko gukora akazi ka hano mu rugo, ahubwo ajya gutegura breakfast kuko ndikumva nyine ndikumva ntameze neza. Ubwo Ange n'umujinya yahise avuga ati, umva nkubwire rero, umuntu wenyine wantegeka hano akambera bosi ni Christian gusa, rero niwihe ibyo kuntegeka hano wowe? Nuko Fana ati, ariko urabizi ko ngiye kuba umugore wa Christian vuba aha, rero ntukomeze kwitwara gutyo muko. Nuko Ange ati, ok sawa naribi, turareba ko Christian muramurana kabiri hano, kuko araba yamaze kubona ko agiye guhubuka gukorana nawe ubukwe. Nuko Fana ati, sawa tuzareba uzasohoka hano mbere hagati y'umugore we n'umukozi we. Ubwo Fana yahise yigendera asiganje aho ngaho. Nuko Ange ahita asakuza cyane ati, ndakwanga cyane wa mukobwa we. Ubwo Christian yaraje avuye mu kazi, maze Fana amubwira ibyamubayeho umunsi wose. Ni ukuri ko atashobokana na bariya abakozi batamwubaha, ko kare yatonganye na Ange ati, be umunsi wose yiriwe angerageza, ese kuki utabibona? Wowe uragufuhira wagira ngo murakundana. Ubwo Ange yari ari kubumviriza inyuma y'urugi, Fana akomeza amubwira ati, ese wowe ntabwo ubona? B, ni ukuri Ange aragufuhira. Ubwo Christian yavuze icyakora Ange ati, B, wowe ntabwo uri kubyumva neza, Ange ni nka sister wanjye, ntabwo nkundana nawe.
Uganje aho yarari nyima y'urujya ari kumviriza ati yego sha ni wowe rata. Kristi yakomeza agira ati ahubwo nuko famiye yiwe mbere yajyaga ikora ahangaha nayo. Uganje ahise yinjira mu cyumba cy'abageni ati ni gute ushobora kuvuga gutyo? Kristian ni nka musaza wanjye kandi nanjye ndi kugerageza kuba inshuti yawe ariko wowe uri kunzanaho ibintu by'amatiku. Nuko Fana ati oh my god ni gute ushobora kunyibaka gutyo muko undi kukuzanaho amatiku koko? Ubwo Kristian yahise avuga ati be ndabona utari kumva neza ibyo ari kukubwira gusa niko bimeze uyu ni nka mushiki wanjye rero nawe umufate nka muramukazi wawe. Gufana byaramutunguye ati uravugisha kuri be ushatse kuvuga se kuri ku ruhande rwe naho se njyewe ntago ngiye kuba umugore wawe kuki utari kunyumva? Gufana yahise abava iruhande maze yanje ahita yigira umwana mwiza ati rata Kristian ntago nzi ikibazo afite kuko njye ndi kugerageza kumugira inshuti yanjye ariko we. Nuko Kristian ati rekera aho ngaho Ange umbabarire niba byakubabaje basi. Nuko Ange ati yego nta kibazo mbese yigize akana keza wagira ngo koko ni akana kitonda. Ubwo amasaha yari icumye bigeze nko mu masaha kumi za nimugoroba Fanny yari arimo gusoma igitabo nuko Ange agenda amusanganira ateruye igikombe kirimo amazi agenda yisetsatsitswa cyane arangije ahita amumenaho ya mazi yari ari mu gikombe mu by'ukuri yarabikoze abishaka. Nuko Fanny ati ufite icyo kibazo Ange ibi ni ibiki uri kunkorera? Ange ati oh sha nukuri I'm sorry ntabwo nabishakaga igikombe kirancitse nta muntu udakora amakosa reba disi twenda twawe ukuntu tubaye. Gufana yahise ahaguruka ati umva nkubwire muko njye ndembejwe n'agasuzuguro kawe ugomba kwiga kunyubaha cyangwa ukabireka bibaye bwa mbere n'ubwa nyuma mwihanganira uri kunyumva neza? Nuko Ange ati nuko Ange ati ariko nagusabye imbabazi gusa ntabwo numva ukuntu utamenya ko Kristian ari njye yumva kurushaho ikindi kandi nongera gutekereza ko ushobora no kuba ugiye kwirukanwa ahangaha. Ubwo Mary yahise ababona aza yihuta cyane ati niko ko mbona mumeze gutyo habaye iki? Ahita abwira kandi ati ubwo nkawe koko Kristian yakumvise ushaka gusubira ahandi wabaga ku muhanda? Nuko Ange ati umva nkubwire Mary mbabarira ibyo ntibikureba ujye ujya mu kazi kawe kandi ntiwongere no kunyibwira ibyo bintu byose cyangwa uzambwire mwese mbakubitane n'uyu mugore ngo ni Fanny. Ubwo yahise yigendera maze abasigaho ngaho kuko bari bamucyuriye ko ashobora gusubira ku muhanda aho yabaga. Ubwo Mary asigaye yihanganisha Fanny ati mwihangane Fanny ntabwo nzi icyo abashaka kugeraho gusa nyine niko nanjye mutunze. Fanny ati nta kibazo murakoze cyane Mary. Ubwo bwarakeye maze Fanny ajya kugura ikanzu azambara mu bukwe. Nuko Mary aza kumureba ari mu gitondo arakomanga. Nuko Fanny ati morning Mary. Mary ati morning kwikanza ni nziza cyane wazanye mabuja. Fanny ati yego se ni mama wanjye wayimitiye musha amazi ntabwo ndabyizera ko ngiye gukora ubukwe muri kiriya cyumweru koko imana we ndi kumva nyine mfite amatsiko menshi. Mary ati sha Fanny ni ukuri uri umwana mwiza njyewe narakwikundiye cyane noneho nuba wambaye kano gakanzu uzaba uri gusheninga cyane mabuja. Ahubwo nari nibagiwe hari umuntu wari uri kugushaka hanze. Fanny ati banshakaga nta kibazo tugende njye kumwitaba. Ubwo baragiye bagisohoka Ange yari ari hafi aho ngaho nawe ahita yinjira mu cyumba bari barimo maze ababonye ya kanzu y'ubukwe imanitse aho ngaho bari bayishyize. Ubwo yahise akingura urugi ubundi ahita atangira kwivugisha ati ni ukuri kanzu yari kuba iyanjye none birangiye ayintwaye sha reka nze nkwereke nanjye aho mbera Ange sha ndabimwereka. Ubwo yarayimanuye ubundi atangira kuyipimapima ati reba ukuntu yari kuba imbereye se sha ubu rero ugatari igiye kuyambara na kariya gakobwa ntabwo kazayambaraho. Ubwo Ange yafashe imakasi atangira gutanyaguza ya kanzu bari kuzambara mu bukwe kubera gufuha. Ubwo Fanny yaraje agarutse mu cyumba asanganirwa n'uduceshe tw'ikanzu maze mutima uramusimbuka ati ikanzu yanjye bayiciye ikanzu yanjye mana we. Ubwo nawe yahise yibwira umuntu wabikoze maze ahita ahaguruka vuba vuba n'umujinya mwinshi ati ntaguranyira pe. Ubwo yaje ahamagara ngo uri hehe wa mugome we uri he kuki wanciriye ikanzu y'ubukwe? Ange ati nuko Fanny ahita amubwira ati nukuri reka mubwire Ange ndagira ngo nkubwire ko Kristian namenye ibyo wamaze gukora
arahita kwirukana muri inzu ntagurongera kwiraramo. Nasonuga atinye kukacikanzu y'ubukwe. Nuko anje ati banza unyumve neza wowe wagakuriwe ko umukobwa wagakenewe. Nta muntu umwe ugomba kuguma muri inzu uretse nge. Kuko ni njye njyenyine Kristo yizera hano muri uru rugo, rero ntiwanyirukanisha wowe pe. Nuko Faina ati wagasimba gato we se imyaka yose umaze ukora hano muri iyi nzu ukatakugize umugore we. Ibyo ni ishyari warungiriye kubera Kristo yatakansoma tukarara no ku gitanda kimwe. Gusa reka noneho nkubwize ukuri, ntabwo uzongera gukandagiza ibyo birenge byawe hano muri iyi nzu kuko warengereye noneho. Nuko aje ati no, ibyo nibyo uri kwibwira, gusa ntabwo Kristo yabikora baby, bisubiza aho bikuye pe. Kandi nta nubwo azasezerana nawe kuko ndakora buri kimwe ariko mbane na Kristi. Ubwo Fani n'umujinya mwinshi byaramurenze abakubise urushyi Ange, maze Kristi yabaraje ati ibyo ni ibiki ndikumva se kandi. Muko Ange ahita atangira kwiriza ati reba none mukobwa unkubise ntacyo mukoze wagira ngo ni umusazi. Ubwo Kristi yahise afata Ange ati baby nibyo koko urabikoze? Nuko Fani ati oya Christian ntumwizere ni ukuri kuko arambeshyera, yafashe ya kanzu yanjye y'ubukora yicagagura. Ese kuki bitari kubibona? Aba ari kukwiyoberanyaho pe. Ubwo Ange atangira guhakana zunguza umutwe ati oya ntago nabikoze. Ubwo Kristo ufata Ange nka mushiki we yahise abwira Fani ati sheri rekeraho rwose kuko ndabizi Ange ntago ibyo yabikora, nta nubwo yabitinyuka pe. Ubwo Ange yari kumwishima hejuru amusekera mu mutima ati ii sawa sinabikubwiraga se. Ubwo Fani yahise amanika amaboko ati ok nta kibazo, ubwo wanze kunyumva onyeretse ko ntacyo ndi cyo, rero amahitamo nayawe Christian, urahitamo njyewe cyangwa uwo mukobwa kandi ndagiye. Christian ati kubera iki wakora ibyo se be? Ubwo yaragiye amukurikiye ngo amusobanurire neza, maze Ange ahita amugarura ati oya rata Christian yigutesha umutwe n'umusazi ntuzanasezerane nawe. Christian ati Ange wowe tuzi ibyo bindekere. Ubwo Mary yahise aturuka inyuma ati niko Ange we. Ange ati wowe se urambaza iki? Subira mu kazi kawe se nyine, genda subira mu kazi kawe ariko niko nakubwiye. Ubwo ibyo byararangiye bariyunga, gusa Ange we ntiyanyurwa nuko aza gucunga Christian yari muri dushe. Fani nawe yasohotse hanze maze yinjira mu cyumba cyabo nuko afata imyenda ya Christian atangira kuyisomagura. Gusa nabwo ntiyanyurwa atangira no kwikuramo imyenda nawe yari yambaye. Ubwo yagiye yomboka ajya muri dushe aho Christian yari ari kogera maze atangira kumukorakoraho. Nuko Christian ati umeze gute se baby? Gusa Ange ntiyavuga ahubwo atangira kugenda akorakora Christian ahantu hose ari nako agenda amwiryamishwaho. Ubwo Fani yaje mu cyumba avuga ati hi babe ntabwo urafi koga, nagira ngo uze tugire utwo tuganira. Ubwo yaraje akigera mu cyumba cye maze akubitana n'utwenda twa Ange nuko ahita ajya kureba sheri we muri dushe ibyo arimo we na Ange. Ubwo nawe yarabegereye abona Ange ari kumwe na sheri we muri dushe maze ahita asakuza cyane ati niko Christian ibi ni ibiki ushatse kwerekana iki? Ubwo Christian yahise ahindukira vuba vuba ati babe ntabwo ari wowe turi kumwe? Mukureba abonanika Ange bari kumwe ati niko se Ange waje hano gukora iki? Gira vuba se nyine sohoka. Ubwo Christian yahise asohoka muri dushe atanarangije gukaraba, arangije ati Fani uretse ni ukuri ndarahiye, nari nzi ko ari wowe turi kumwe, ni ukuri nari nzi ko ari wowe ndi iruhande pe. Nuko Fani ati urambeshya Christian. Ubwo Ange nawe yahise aza nk'umuntu uvuye koga ati oya nimubitindeho, ubu se mwebwe ntacyo mwibwira, ngaho mubwira ibyacu Chris. Nuko Christian agwa mu kantu ati ariko uri umusazi Ange, uyobewe ko we ngufata nka sister wanjye? Nuko Ange ati ariko njye ndagukunda Christian, nshaka ko waba uwanjye pe. Christian ati Ange rekeraho baby ndarahiye nari nzi ko ari wowe turi kumwe muri dushe. Fani ati ngiye kugira ngo nkwizere nuko ubanza kwirukana inzererezi ikamvira hano mu rugo kugira ngo nanjye magume numva ntuje. Ubwo Ange yahise yikuba urushyi rwiza rwiza ahita rukubita Fani ati inzererezi ni wowe wagakuriwe, maze Fani nawe agahita amusubiza urundi ati igikuri ni wowe. Ubwo Christian yahise abakiza maze ahamagara Mary ati Mary
Vansohorere no nzerereza ingoni nyagasozi imvira ngaha mu rugo kuko ndabona yansenyera. Nuko anje ati oya Christian naga ibyo wabikora kuko urabizi ko nahandi mfite ho kuba urabizi pe. Christian nuko ni wirengagize ko yari wa muryango wonyine mfite. Nuko Christian ati ibyo wari kubimenya mbere rero nsohokera mu rugo nta soni ngo urashaka kunsenyera. Ubwo byarangiye anje agiye maze Christian na Fani bakora ubukwe. Nuko urugo rwabo rubona amahoro maze babaho mu buzima bwuzuye umunezero. Ubwo Fani na Christian baje no kwibaruka kana k'agahungu maze bakomeza kubaho mu buzima buryoshye bwuzuye ibyishimo n'umunezero. Nakoze cyane kubana nanjye mwari kumwe na Asaf Obi. Like, share na comment byanyu ni ingenzi nimba wabikunze utibagiye na subscribe. Ndabakunda cyane, dusubira mu y'ubutaha.